Nk'ibisanzwe, iyi ni ya nkuru iba irimo isomo tubagezaho buri munsi kuri ino YouTube channel yacu, niyo Daniel Official. Tuguhaye ikaze nanone rero niba uri umusangwa, niba uri mushyashya kandi nawe tuguhaye ikaze. Ni iby'agaciro kuba turi kumwe, ni iby'agaciro kuba tugiye kumva n'ino nkuru, ni iby'agaciro kuba wahisemo kubana natwe. Ndagira ngo uyumve neza rero kugera irangiye kugira ngo hagire icyo ukuramo. Ikindi nakwisabira, nagusaba kureba ahanditse subscribe ukahakanda, ugakanda no kunzogera kugira ngo tujye tubana. Ikindi kandi, iyi nkuru niza kukunezeza cyangwa se hari isomo uri buyikuremo, ukoreshe hano ku nshuti zawe. Burya ntawamenya aho umuntu wamufashiriza. Hari igihe iyo nkuru ikunejeje inshuti yawe ishobora kuyibona nayo ikaba yanezerwa. Hari igihe iyo nkuru ukuyemo isomo inshuti yawe ishobora kuyumva nayo ikaba yakuramo isomo. Niyo mpamvu rero ugomba gukora share. Burya mu buzima ujye uharanira gutuma mugenzi wawe anezerwa cyangwa se yishima. Tudatinze rero, reka dutangire inkuru yacu, turaza kugaruka nyuma n'isomo. Igihe kimwe hariho umugabo. Uwo mugabo yari afite iriba, ariko yari umunyamanyanga. Aho hafi hari hatuye umusaza, umusaza wari umuhinzi. Ubwo igihe kimwe wa mugabo aza kwifuza gushyira rya riba rye ku isoko. Arangije abwira wa musaza ati: "Iriba ryanjye riri ku isoko, riri ku isoko, ubu warigura." Wa musaza aratekereza, atekereje asanga koko akwiye kugura iryo riba kubera ko yakeneraga amazi yo kuhiza imyaka ye, kandi iryo riba ryari hafi, ntibyari kujya bimugora gufata amazi ayajyana mu myaka ye kuhira. Ubwo bumvikana ko agiye kwishyura iryo riba, umusaza araryishyura, ibyo birarangira. Bukeye bwaho wa musaza aza kuvoma amazi yo kuhiza imyaka ye. Ahageze wa mugabo aramubwira ati: "Aya mazi ntayo uvoma, aya mazi ntayo uvoma kubera ko si ayawe." Umugabo wa musaza biramucanga, bimucanze aratekereza ati: "Iriba nararyishyuye, iriba nararyishyuye, none amazi si ayanjye." Ubwo umusaza byaramucanze ndetse yewe biranamubabaza, afata ikirego cye akijyana mu rukiko. Ubwo urukiko rumaze kumva ikirego cye ruhamagaza wa mugabo. Wa mugabo araza ngo baburane. Ahageze umucamanza aramubaza ati: "Ese kuki wanze ko uyu musaza avoma amazi kandi iriba yarariguze, yarakwishyuye?" Umugabo arangije arasubiza ati: "Yego nibyo, iriba yararinyishyuye, ariko byumvikane neza, yaguze iriba, ntiyigeze agura amazi arimo, amazi ni ayanjye." Uwo mucamanza acyumva amagambo y'uwo mugabo ahita yumva ko uwo mugabo yagize amanyanga mu kugurisha iriba umusaza. Arangije mu mutima we aratekereza ati: "Uyu musaza nta kuntu yaba yaraguze iriba ritagira amazi, yaba yarariguze ngo arimaze iki?" Ibyo yabitekerereje mu mutima ariko ntiyabivuga. Arangije arahindukira areba umusaza, arangije abaza umusaza ati: "Ese mugura iryo riba hari inyandiko y'ubugure mwaba mwarandikiranye?" Umusaza arangije aramubwira ati: "Oya, oya nayo, kubera ko nari mwizeye nk'umuturanyi, nari nizeye ko atampemukira." Wa mucamanza we yari yamaze kumva ko ubwo bugure bwajemo amanyanga. Arangije arahindukira abaza wa mugabo ati: "Uri kuvuga uti amazi ari muri iryo riba ni ayawe, nanone ukivugira uti iriba narigurishije umusaza, ubwo iriba ni iry'umusaza. Ubwo se wowe ayo mazi ari muri iryo riba waba warishyuye umusaza ko iryo riba ari irye? Waba waramwishyuriye ko ayo mazi yawe aba muri iryo riba?" Wa mugabo ati: "Oya, sinamwishyuye." Umucamanza ati: "Byiza noneho." Ati: "Wa mugabo we, ntidukunde amanyanga." Ati: "Noneho uyu musaza reka guca amafaranga y'ubukode bw'iriba rye, ayaguca yose uri buze kuyamwishyura, cyangwa se nutayamwishyura ufate amazi yawe ari muri iryo riba uyakuremo, ubundi umusigire iriba rye." Ati: "Urahitamo muri ibi bintu bitatu: uremera ko umusaza guca amafaranga yose ashaka y'ubukode bw'iriba rye, cyangwa ufate ayo mazi ari muri iryo riba yose uyakuremo umusigire iriba rye, cyangwa se umurekere iriba ndetse yewe n'amazi arimo." Ubwo umugabo akibyumva ahita yumva byose biragoye, atekereza mu mutima we ati: "Uyu musaza aramutse anyatsa y'ubukode bw'iriba rye sinayabona, kubera ko ashobora kunyaka arenze kure nayo yaba yaraguze iriba." Ati: "Nanone aya mazi sinayavoma ngo nyamaremo, kubera ko n'isoko siyazigera nakamamo." Ati: "Ahubwo reka iriba ndimurekere ndetse n'amazi arimo abitware." N'ubundi yari yarabinyishyuye. Rwa mugabo yahise abwira umucamanza ati: "Ndemera ko iriba ritwara ndetse n'amazi arimo." Umucamanza ahita amubwira ati: "Byiza, uhisemo igisubizo cya nyacyo." Ati: "Wa mugabo we, nari namaze kubona ko runo rubanza utari buze kurutsinda kubera ko wari wazanyemo ibintu by'amanyanga, kandi iteka ukuri kurangira gutsinze ikinyoma." Ubwo byarangiye wa musaza yegukanye iriba rye, ndetse yewe na wa mugabo ajya gusaba wa musaza imbabazi. Isomo twakura muri iyi nkuru: burya uko wajijisha kose muri uyu mukino w'ubuzima, iteka ukuri birangira kugiye hanze. Nibyo, ukuri gushobora kuzatinda kuza, ariko iteka ukuri birangira gutsinze ikinyoma. Niyo mpamvu tugomba kubaho ubuzima bw'ukuri, tukirinda amanyanga, tukirinda kubeshya, tukaba inyangamugayo muri buri kimwe cyose dukoze, kubera ko nutaba inyangamugayo ukumva ko guhemuka ari cyo cyagutunga, uzaba wibeshye cyane. Gerageza ukora ibyiza. Ese ubundi kuki utakora ibyiza? Ibibi akenshi urabikora ariko uba uzi ko ari bibi. Ahubwo ibibi kubikora biroroha cyane. Nibyo, no kugira ngo umuntu abe umugabo uhamye, kugira ngo abe umugabo ukomeye, bisaba kwitanga, bisaba gukora cyane, bisaba imvune nyinshi cyane. Ariko kugira ngo ube uri aho, kugira ngo ube roko rwose, no kwiyicarira wakwicara rwose ariko ukaguma hasi, wakwicara ukaba umunebwe, ukaba uri aho nyine ariko ukaguma hasi. Ariko kugira ngo uzabe umugabo urabiharanira kandi ukanavunika. Rero nagusaba gukora ibyiza ukirinda ibibi. Nibyo, ibibi biroroha kubikora, ndetse yewe bitanga n'ibyishimo, ariko ibyishimo bitanga rwose n'ibyishimo by'ako kanya, ntibizigera bitanga ibyishimo birambye. Ariko nukora ibyiza bizatanga ibyishimo birambye kandi biguhe n'amahoro yo mu mutima. Nagusaba rero gukora ibyiza. Iga gukora ibyiza, wige kuvuga neza, wige kubana n'abandi neza. Ibyo ni byo bizaguhesha amahoro yo mu mutima kandi bigatanga ibyishimo birambye. Njyewe ndi Niyo Daniel. Buri munsi dukora post, tunejejwe no kubaha inkuru zibigisha. Kora subscribe, ukande no kunzogera kugira ngo tujye tubana. Urakoze cyane, nyemera tubane muri video ikurikira.